Nanjye simbizi, nanjye mwana we, buriya sinzi mbega nawe ni Karame, karame, mukomere. Mbe mugabo wanjye, nasi ko ndi kubona ndama waguzanye. Ntibatire banje nihise bambondaguye. Ariko mana, ninde ukubwiza gutyo? Dore ngo ni mama. Ni nyoko? None si bakubwiye ngo iki? Ariko banyimye. Bakwimye? Banyimye, reka batatwumvira amabanga. Ih, reka wese bwunge utagira umuntu twumvira. Rero nyirabintimba, umwanzuro mfashe nuyu. Ngenda n'agatebe gahari ko kwicaraho. Bari abantu bafite amasambu menshi, inzara igiye kutwica hano, gutunambira mu maso. None tugiye gukorana iki ngiki, tugiye gushaka uburyo dushaka uburyo ki tubakureho. Ibyo nibyo, ibyo nibyo, nibyo. Bamukureho. Nibyo. Wenda papa nasigare. Nasi ko agomba gupfa, nasi ko ndoyamubwira inama ngo ndama. Twanamuha inaza, natwe turamuha. Iyo rero ni inama. Si inama, si inama. Hari umupfumu uzi kuroga. None rero uzagenda aguhereza agapfunyika, ugashyire he mu murima kugira nyoko bizagira ute, bizamufate ahita apfa. Amafaranga turakora, wowe ugiye kugenda ukuze amafaranga, kumva ushaka umuntu akuguza umubeshye ngo tugamuha. Amafaranga. Action. None se madamu, amafaranga turagakura he? Reka nze ngubwire rero, hari umuntu wangujije 5000, nari mbifite hano. None rero ugiye kugenda uyashyire uwo mupfumu, niyongeye kuba nyakugujije inda, ayandi yazaguca tuzagira ute, tuzayongera. Ariko ndanywa n'icupa. Oya da, icupa kandi tubona ngo twice iwanyu. Nibyo. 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 None n'amasaha ariyo. 5. Ni 5, apfe tubisigarane. Guhita ngenda ku mupfumu. Ushaka nde? Hano ni kuri wa mupfumu witwa Nyabagamba nyana? Ni hano. Ahari se namubonara? Arahari. Arahari? Akorera hehe uwo mugabo? Akorera hariya. Agiye kwiga. Yakorera? Ahangaha. Ariko niba ugerera kuyemo iyo ngofero. Nikuremo. Amakuru yanyu, muragenzwa n'iki? Turagenzwa, dufite ikibazo rero. Icara hariya. Murimo muragenzwa n'iki? Dufite ikibazo. Dufite ikibazo, ababyeyi banyimye ku mirima, inzara yenda kuzanyica. None nshaka kugira ngo mbakorere akantu, icyo ki mbakureho baveho. Baveho. Uzanye amafaranga? Uzanye amafaranga? Ntabwo bafite abantu 100. Ndayo pe, rwose. Databuja, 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 databuja. Aza amafaranga, databuja, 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 databuja. Uyu murwayi wawe tumuca iki? Ni intama y'ibara rimwe. Uyu murwayi tumuca iki? Ni intama y'ibara rimwe. Wabyumvise sha? Urayafite? Ndayo mfite makeya rwose. Nazanye dukeya tunani. Uzanye angahe? Tereka hasi. Ko ari kubura ahantu amafaranga? Kandi ntazayazana. Ni ukuvuga ngo uko aha ngaha dukora, banyita umupfumu Nyabagamba. Ngiye kuguhereza amata yo kugufasha. Ni ukuvuga ngo nuramuka biciyemo, nutihutire kuyazana, nzaguhindura ipusi. Uri kubyumva? Nzayazana. Reba aka gati ukuntu ugiye kubigenza. Aka ngaka uragenda ukisige mu maso. Urumva? Kamanze nkwereke, kamanze mbigukorere. Ni ukuvuga uyu nguyu nguhaye igikundiro. Icyo ni igikundiro ndimo kugutera. Urimo wabyumva? Wabyumvise? Ni ukuvuga ngo aho uyu nguyu ugiye kugenda mu murima akunze guhinga cyane, ugende utabemo aka ngaka. Urabyumva? Aka ngaka ujye ugenda wagakenyereyeho mu ipantaro, gashyiremo mu ipantaro mbirebe. Umufuka. Uvuga ngo ako ngako ugende mu murima akunze guhingamo cyane, ushyiremo. Databuja, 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 umurwayi wawe tumuhaye umuti, ariko adusigayemo ikirarane. Hari ikibazo? Azayazana. Wabyumvise? Wataka. Guhusha mwana wanjye, mbashe nzamwice pe, nagucika nzamureka ntakiri ikibazo, niba kumusaba ko nanjye mbaka abimbayeho. Yego, reka nze mbicogere ndebe ko nazajyamo ndi gukora mbibarurire. Yego, ibintu biza mu maguru ni ibikira. Yego, ko amaguru yanze. Ehe, yego, ndarembye ahubwo ndavuye. Yewe nyirasheri we. Yewe nyirasheri. Ariko se uyu muntu, yewe nyirasheri. Umuntu yagiye hehera, umuntu siko nawe utari kuza guhinga. Yewe, yaja, yewe, kanza njye kumuvuza. Kwitibye hasira. Yewe, uyu mugore wanje yabaye iki? Yewe nyirasheri. Nyirasheri. Yewe, kanza mujyana mu bapfumu. Amujyana kumuvuza rwose. Uyu mugore abaye iki? Uyu mugore abaye iki? Yabaye. Yewe, Yego. Icyambere waguze ni indama y'ibara rimwe. Indama y'ibara rimwe nayizanye. Ariko nje kuvuza umugwayi wanje. Gukoresha ibyihuta. Umugwayi wanje. Nje kuvuza umugwayi wanje hasigaye ndeba ko ubuzima bwakomeza. Nsanze yajyanye mu murima rwose yarandamye sinakubeshya. Yemwe. Yego. Nzanye umugwayi wanje. Wazanye ibisabwa? Ibisabwa nabitanze. Wazanye iki? Wazanye indama y'ibara rimwe. Indama y'ibara rimwe? Tugende uyinyereke. Nemeje. Intama wazanye ni iyi? Intama wazanye ni iyi? Ngaho tugende nkuvure. Mwaje kwivuza? Mwaje kwivuza? Bafashwe gute? Bafashwe warura ahagana hehe? Ndi mu murima mu bigori. Ndi kuhamagara ndi None ukaba wari ukeneye ko tugufasha iki? Ni ahangaha. Ujya ahangaha urakira umupfumu Nyabaganga arashoboye. Databuja. Umupfumu icyo ategetse hari intama y'ibara rimwe. Mwayizanye? Twayizanye. Mwayizanye twayibonye hariya. Databuja. Dufashe umurwayi wacu tumuvure. Kuramo ibikweto. Kuramo vuba. Tweka. Gera. Ni ukuvuga ngo hari ubwo mwari mukeneye umuntu wabarokeye? Twari tumukeneye kugira ngo turebe igihe cyari kumugora. Mwari mukeneye kureba ikintu umurwayi wawe arimo kugenda asira. Ni ukuvuga ngo reka dufashe. Databuja. Uyu murwayi wawe yari akeneye kureba umuntu wamurokeye. Shira hano. Ugarukire hano. Databuja. Urabona ko aha ngaha hari kubonekamo iki? Uyu nguyu ndabona ari umwana wawe wakuze wa hafi. Uyu munsi ni umuhungu wawe w'imfura. Ndabona ibyo ari kuziza ari amasambu. Uri kubibona hano. Umuhungu wanjye w'imfura ari gukora ibyo ngibyo. Ari gukora ibyo. Kumubona aha ngaha. Ubona ko ari wowe wakuroze. Ubu reka nguhereze uyu muti ugende uyu. Ugende uwunyanyagize uwujugunya kuri wa murima wawe. Urumva? Uwujugunyeho ahantu wari uri. Ugende ukihagera uwuhajugunye. Urumva? Nyuma yo kuhajugunya uyu nguyu uwisige. Urumva? Uyu nguyu nawe ngiye kuguterana ubudahangarwa. Ubwo uzagaruka uje gutwara umuti w'iki? Uzaba uje gutwara umuti wo kugutsirika. Kandi dukurikirana n'uwo musore wawe wabikugize gutyo. Yego. Kamaguruka. Ugende. Murakoze. Wiruka mugende. Murakoze.